twishimiye kurimo itambutsa ngaha twabonye kugira neza kwawe twumvishe kuvugana natwe wabujya muri korari adonayi ujya muri korari evangelike ujya muri korari gutaramira umwami abatoki bakoresheje bomeje bakoresheje umuyobozi wa gahunda twafite hano twabagira ingwawe utaka kubw'ibyo niyo mpamvu dufite icyizere gukomeza kutwereka neza umukozi wawe nyemerera ahubwo ijambo ryawe rivuga ngo nitwitandukanya uzagendera muri twe uvugira muri twe ukorera muri twe reka ukorera umukozi wawe nonotokisiaa kandi nabwo muntu niyiyeza ano azana igikoresho cyejejwe kigira nyirakimumaro uyu mukozi wawe nakubera igikoresho imirimo igaragara muri kaza kuzira ka kristo yesu amen. Shima imana yongeye kutugarura aha mana yatugaruye muri uru rusengero ndagira ngo mwitere icyubahiro cyinshi twikojeje isoni umuntu umwe nigeze kumva avuga ngo imana yirukanye abantu mu rusengero ubu none barahungiranye ajya niba yavuga ngo imana yirukanye abantu mu rusengero tukaba twagarutse arajya noneho ari aho biki aho biki niyigire inama yo guhindura amagambo nahindure rwose nahindure rwose ahubwo niba ashaka ntitwavuga ngo najya kumwe ntitwamwifuriza ngo arebe kujya mu rusengero ariko imana yo mu ijuru umwana we yahabwa icyubahiro kandi buriya nta butegetsi na bumwe ujyaho butavuye ku mwana kandi ujyanye ishuri rya kabiri nta muntu urumva mu rusengero rwacu wishyura na kovide ubuso bushima ndagira ngo inose nari ubu utegura umusomere mu bagore n'aba mbere ibice cumi na bibiri umurongo wa cumi n'ibiri ugeze hano ku murongo wa makumyabiri n'irindwi ubu bitegura uyu munsi ndabavuga ndabaganiriza ku magambo yitwa itorero ariko nabwo muri make amazi yatembye bageze muri za bitoni ubu sinjya n'inarege tuzaba turabara mu mwanya dufite igihe cyiza cyane ariko itorero itorero mwa bantu b'imana mwe abaje kudusura abashyitsi bari hano itorero iryo jambo riva ku ijambo ry'ikigiriki bita ekereziya niho babandi bakuye ijambo kiliziya burya ni ku ijambo ekereziya ryo mu rurimi rw'ikigiriki ariko kuvuga umutwe w'abantu bahamaga bakuwe ku isi yose ngo bamamaze ishimwe ry'abahamagaye imana kandi ushyizemo n'abantu basinziriye baburahamu bayozefu n'abandi ubashyizemo burya bari muri uwo mutwe bari muri uwo mutwe imana izafashe nanjye nzasoze neza ejo bundi twahabwe umupasitori twariganye yambariye n'abantu bambika abantu rimwe yari umugabo mwiza yari umukirisitu agiye kubwira umugore ati madamu nishakira yakanze yagiye naguze y'umweru ariko ntabwo yari yaraguze ahubwo ni imyambaro myiza yo kugira ngo ukarebe nshakira wa mwambaro kuko ndashaka kujya gutaha ubukwe bwa pasiti bapfuye bakurikira kigabo yapfuye muri iki cyumweru undi apfa mu kindi gikurikiye ariko ikintu cyiza cyane nabayemo yagiye yambaye ikanzu yewe torero we torero abantu barimo kugaragara ku itorero abandi barimo kututuka barimo ku itorero ku kibaho bakomeye itorero ririho itorero
hazagira abatewe ubwoba mwabakirisumwe imuharanire kuba itorero kuba umunyetorero nyakuri itorero nyakuri rirahari ariko iryo torero nyakuri ntabwo warebesha amaso ngo ubibone iri torero rya gihugu torero rya nyamyenge torero rya gasabo torero ry'amahero rya shamuke n'ahandi hirya no mu gihugu ayo ni amatorero bita amatorero y'uturere abonwa n'amaso y'abana b'abantu ariko itorero nyakuri ntabwo ribonwa n'amaso y'abana b'abantu hano rirahari ndabihamya kandi mpagaze ku maguru yombi hano rirahari ariko si ntiwarimenya ntiwaribona Église invisible, Église universelle, l'histoire de la parole, l'histoire de l'église conscience. Habouriwa, Namaso, Yara. Quand je t'aurai, Bibadamima, Marima Kinchu, Marima Manaso, Marima Manatasri, Alpawano, ni itorero kandi itorero imana yemera ntabwo wari itorero kuko bafite byinshi ntabwo abantu bari itorero kuko bubasha amazu meza menshi oya umuntu ntabwo umunyetorero ntabwo bakiranukira imana kandi ijambo ry'imana rivuga ngo ukora ibyo gutaranuka wese imana iramwemera nyarutse kujya kwigisha kuri radiyo imwe nigisha ijambo abantu benshi n'ikintu barahamagara ariko itorero ry'imana itorero ry'imana urizengereza imana izamuzengereza itorero ry'imana uritunga imana izamusumira hariho abantu bihebye kwirirwa batunga abakozi b'imana niba imana yaramukizeho ariyo yamukizeho ukirirwa umutuka nk'ubwo kuntu imana izagusumira imana izagusumira munsi umwe itorero ry'imana rirarinzwe itorero ry'imana rirarinzwe hari umuntu wasohotse hano mu iteraniro rya kabiri nuko arambwira ati ariko atuzi ko hari umuntu usimbuza hari umuntu imana yabonye ngo ari mu isura y'amarayika umukozi w'imana imana imufasha torero imana yaratubwiye muri iyi minsi ngo iraje kuyikorera ntabwo yabwiye ko igiye gukora ibyo ari byo ariko ngo iraje kuyikorera ibyo twananiwe gukora iraje ibitunganya itorero ntabwo ari ukuza akenshi mu rusengero kuza hari ngombwa na byo kugira ngo uboneke ko ufatanyije n'abandi ariko itorero ni hano mu mutima hano mu mutima niba ugenda udafite ubutungane hano imbere mu mutima wawe uratakaza igihe cyawe cyinshi cyane itorero ry'imana kandi itorero nyakuri itorero ritabarwa n'amaso y'abana b'abantu nagira ngo mutumire umunsi wa none ube umunyetorero kandi uzaba urinzwe uzaba ugoswe n'imbaraga z'ijuru ntawe uzagukora ntawe uzagira icyo agutwara niba urinzwe n'imbaraga z'imana imana izagufasha imana izakurinda imana izabana nawe imana izagukurikirana nuhamagara yitabe nutabaza itabare nukomanga ikingure n'utege ibiganza ikirego kuko uri umunyetorero amera ino saa ndagira ngo bamusobanurire amagambo andi sinyasoma ndayavugaho gusa kugira ngo tubare kure dusubire mu macumbi yacu abakorinto ba mbere cumi na bibiri mirongo cumi na kabiri kugeza haruguru ku murongo wa makumyabiri n'irindwi ntabwo ari amagambo menshi wihangane wiyumve abakorinto ba mbere cumi na kabiri uhere ku murongo wa cumi n'ibiri mwumve uko mwagakwiriye kumera kumererana
Nisome mu izina rya Yesu. Ni wa mbere cyo 12 na wa 12 twabagamo uburyo ingingo zitari zimwe zirema umubiri umwe usome mu izina rya Yesu. Nubwo ari nyinshi ari umubiri umwe niko na Kristo ari, kuko mu mwuka umwe twese ariho twabatirijwe kuba umubiri umwe, naho twaba Abayuda cyangwa Abagiriki, naho twaba imbata cyangwa umudendezi, kandi twese twujujwe umwuka umwe. Umubiri si urugingo rumwe ahubwo ni nyinshi. Ikirenge cyavuga kiti ko ntari ikiganza sindi wo ku mubiri, ibyo ntibyatuma kiba kitari icyo ku mubiri. Kandi uti kwavuga kuti ko ntari ijisho sindi wo ku mubiri, ibyo ntibyatuma kuba kutari uko ku mubiri. Mbese iyo umubiri wose uba ijisho, kumva kwabaye he? Iyo wose uba kumva, kunukirwa kwabahe? Ariko Imana yashyize ingingo mu mubiri izigenera aho ishaka zose uko zingana. Mbese noneho iyo zose ziba urugingo rumwe, umubiri wo uba warabaye? Ariko noneho ingingo ni nyinshi naho umubiri ni umwe. Ijisho ntiribasha kubwira ikiganza biti nta kimarisha, cyangwa umutwe ngo ubwire ibirenge biti ntacyo mumarisha. Uzajya kugenda se? Ahubwo biri ukundi rwose. Ingingo z'umubiri zizwi ko ari izintege nke, hanyuma y'izindi nizo zo kutabura. Kandi zo ku mubiri zizwi ko ari iz'icyubahiro gike, nizo turushaho kwambika icyubahiro. Mukomeze musome n'andi magambo. Itorero naryo rigizwe n'abantu benshi, ariko ubu turacyatorerana n'abanyetorero, ariko ubu turacyasabirana n'abanyetorero, ariko turacyakundana n'abanyetorero. Umubiri ugizwe n'utugingo twinshi. Umubiri wabwira ikirenge ngo nta, pardon, umutwe wabwira ikirenge ngo ntacyo ikirenge kimaze. None se umutwe uzajya kugenda? None se ugutwi kwabwira amaso ngo ntakwiriye kubaho ntacyo amaze? None se ugutwi kuzajya kureba? Ariko ubwo murabona ko ingingo zose zikorana. Intoki zabwira ikirenge ngo ntacyo ikirenge kimaze, zizajya kugenda se? Uzababaye igisimba se? Igisimba kigendesha amaguru ane, uri umuntu utandukanye n'ibindi biremwa byose ku isi, kandi nicyo gituma akwiriye guhesha izina ry'Imana icyubahiro. Itorero n'itorero rikwiriye gukorerana, kuzuzanya, gufashanya. Itorero nyakuri ni itorero rifasha imfubyi n'abapfakazi. Nanejejwe n'uko numvise ejo bundi ryamaze kubaka igikomero, itorero ryajyanyeyo ibifasha abantu bariyo barenga 180. Iryo ni ryo torero. Uko niko gukorera Imana, uko niko ushaka imirimo izakujyana mu ijuru. Ntabwo rero abanyetorero, wa muntu wicaye aho ngaha kuba umukirisitu ntabwo ari imikino, ntabwo ari imicezo. Kuba umukirisitu ni urugamba. Ariko nituba abakirisitu beza, tugakora twitwa abakirisitu beza, Imana izatujyana mu ijuru. Mwa abakirisitu mwe, ntabwo twe turiho twigisha bya bindi bya kirabaye ngo Imana iraguha imodoka, Imana mukanya iraguha,
twebwe tuvuga ku ijambo ry'Imana kandi ntabwo dushaka kwigisha ijambo ry'Imana ngo tuze kuritukaniramo ngo tuze kuricyuriramo abantu oya ijambo ry'Imana ni ijambo ry'Imana ni ijambo ryera niba ari ijambo ry'Imana Imana iguhaye ritanga uko iriguhaye wiza kwihimurira ku bantu uri mu ijambo ry'Imana soma ijambo ry'Imana riratura abantu ubigishe iby'agakiza ubabwire ibyo gukiranuka ubabwire ibyo kugira neza ubabwire ibyo gufashanya ibindi tandukana nabyo abantu bazi kuvuga njyambabwira kenshi ko bazi kuvuga ariko se yabanje akavuga ibye akarangiza ibye atagiye kureba iby'abantu ko atabibona muri Ezekiyeli ibice 37 Imana yavuganye n'umukozi wabo ngo ariya magufwa koko uyabona yashobora kubaho yashobora kubaho kongera akavuga ariko aramubwira ati simbizi ni wo ubizi Imana yavuga genda genda uhuhe Imana ihuha umwuka wayo ya magufwa arongera aregerana yaratatanye mu kandi yumye abantu muri iyi minsi baratata abantu muri iyi minsi baragenda uku tujya tugumba tujya tubabona ariko torero ry'Imana torero rya Nyakabungo ndabaza nimba abantu bahumeka mu mwuka wera barareze abantu bavuga mu ndimi biri ahandi byararangira ntawe bikiboneka abantu ntibakivuga mu ndimi nyinshi nicyo kidutandukanya n'andi madini n'andi matorero ni umwuka wera kuba dufite umwuka wera nicyo kidutandukanya n'andi madini n'andi matorero ni nacyo gituma twitwa abapantekote abanyamwuka dufite umwuka wera urumva umwuka wera ni kumwe nawe nugira umwuka wera ntabwo uzita tubivugwa n'abantu ahubwo uzashaka ibivugwa n'Imana Imana iri kuvuga we Imana iri kuvugana n'abantu bayo icyo mukeneye Imana iri kuvugana n'abantu bayo itorero ry'Imana ntabwo nashatse kuvuga aya magambo avuga ku itorero maze iminsi ngenda ngenda ndeba numva kuba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru ntabwo bituma ntavuga ubutumwa ubu mfite invitation z'iburengerazuba amajyaruguru mfite invitation nyinshi cyane ni korona yabizanye ariko izarangira kandi izarangira neza igihugu cyacu gisubirane umudendezo amina izarangira neza abandi bapfusha abantu ibihumbi n'ibihumbi cyokora natwe tugeze kuri 200 ariko nabo ni benshi icyakora ntabwo ahwanye n'ibihumbi ijana na byahawe hanyuma magana abandi bapfuye kandi bagahera ku bihugu bikomeye ntimugire ubwoba muri Australia abantu barapfuye bishwe na korera ibihumbi byinshi cyane muri Amerika abantu barapfuye bishwe n'intambara n'abaperezida barapfuye bishwe n'ibyorezo no muri Espanye abantu barapfuye bishwe n'ibyorezo amamiliyoni n'amamiliyoni intambara yishe abantu muri amerika rigiye yishe 636 977 mutuze umutima mwegere imana nayo izabegera ntimukangwe na korona korona iza izagenda nk'uko yaje ebola yose ko iza ntiyagiye ni nagaruka isongera igende abanyarwanda turarinzwe haleluya abanyarwanda dufite uburinzi nagiye muri Isirayeli ndabazaga abo bantu babagose b'abarabu ntibazabamara ngo hejuru yacu hari ukuboko kw'imana kuturinze haleluya niko bashubije hejuru aha hari ukuboko kurinze iki gihugu cyacu turwanya aha hejuru halana ashive tutanayibesha ndoriya aha hejuru amina kukurinze wa Kristo muzima uvugana n'Imana
hano hejuru hari ukuboko kw'Imana kurinze itorero ryacu, kurinze imiryango yacu, kurinze abagore bacu, kurinze abana bacu, kurinze abagabo bacu. Hano hejuru hari ukuboko kw'Ishobora byose kuturinze. Saba Imana ikingura amaso rero urebe ibitangaza by'Imana, urebe uko Imana irimo kurinda. Hari uburinzi bw'Imana butaruka abantu b'abantu. Imana yacu tugire neza. Itorero ry'Imana muriyi minsi uragenda wumva uri umukirisitu koko, uri umukirisitu ntusubize ibyo ngibyo mubizi koko, uri umukirisitu Imana yemeye koko, uri umukirisitu uvugana n'Imana. Abantu bari kuvugana n'Imana, ibibazo bihari ko abantu bari kuvugana n'Imana harimo gutabaza yo mu ijuru, kandi iyo mu ijuru ikabasubiza. Umuntu uri hano wumva ashaka kuba umunyetorero, njye ndashaka kumusengera mu izina rya Kristo Yesu. Uwumva ashaka guhindura icyerekezo, akumva ashaka kuba umunyetorero uvugana n'Imana uyoborwa n'Umwuka Wera, ndashaka kumusengera. Aka kanya ndashaka kumusengera. Uwumva ko ashaka guhindura imibereho ye, yewe ugenderaho bahagaze hariya muze tubasenge. Mana ibahe umugisha Data, Mana yumve ibyifuzo byanyu, Imana yumve ibyifuzo byanyu kandi ibisubize. Kandi muzibuke uyu munsi mupfukamye aha mushaka kuba abakirisitu nyakuri. Abundi muzajye mwibuka uyu munsi ko ariko Imana yabakoreye igitangaza kandi izakibakorera, kandi muzagaruke gushima Imana igiye kukibakorera igitangaza, ibitangaza murimo, igiye kubasubiza ibibazo mufite byose, muzagaruka no gushima. Nta wundi, reka dusengere Imana. Dore aba bana b'abakobwa uri Alfa na Omega, utarashije dutangire n'iherezo mu izina rya Yesu Kristo. Abana b'abakobwa ubabarire cyane, turabashinganishije mu maboko yawe. Wezi ubatunganye rwose umubiri n'ubugingo, kandi uhagurukire kubasubiriza ibibazo by'abantu bananiwe gusubiza. Haguruka udusubize. Tubarambuye kubanza kugira ngo Umwuka Wera abe kuri bo. Nibahamagara ujye witaba tutarayiye. Nibakomanga ujye ukingura, kandi nibatanga ibiganza bafite ibyo bagushakaho. Ni byinshi bafite bagushakaho, ariko biriya byose bafite bagushakaho bisubize. Abantu bazamenye ko ari we wabikoze, abari hafi bazabibone, abari kure bazabyumve. Tubashimye amaboko yawe, kandi dusaba itorero muri rusange, itorero ryawe. Turarisabye kugira ngo urikomeze uririnde. Mana we, iriya miryango ifite ibibazo, iriya miryango yashobewe yabuze igisubizo cy'ibibazo byabo, ndayisabiye Mana, ndayisabiye iriya miryango, ndayisabiye kugira ngo bahindure amateka, bamenye ko burya Yesu agira neza. Urakoze ko wumvise, urakoze ko ubikoze, urakoze ko ukoze igitangaza, urakoze ko uhinduriye aba bana, urakoze ko uhindurira itorero ryawe, urakoze ko uri mu ruhande rw'itorero ryawe, urakoze Mana, urakoze. Abantu bazamenye ko muri twe burya harimo Imana. Mbisabye ntyo, mbyinginze ntyo, mbyizeye ntyo. Uyu munsi wa none uzandike mu mateka kuri aba bana, mu izina rya Data twese na Kristo Yesu n'Umwuka Wera arimo tubisenze. Ijambo rivuga ko hari igihe bigaragara ko byarangiye ariko biba bitararangira. Mana ishimwe. Nubwo Satani yakubwira ko byararangiye, birarangiye, ujye ukubwira ngo ntabwo birarangira, haracyariho ibyiringiro.
Mani shime. Oh, hallelujah! Hala chari nziro. Yuki mara ya kwa hivya sangi. That is true. Kukwe mkambi. Mani shime. Tuseki mani. Mani yesu. Tuna kushinye muli mpero. Ritele wa nizo kuhaye. Nisime Yesu Kristo. Kukwele wa mkutu sena pacho. Mitmati Yesu. Kukwele mkutu. Kami mkutu mbaga. Zaku nyama tumashaka wa kumusu muli. Nisime Yesu Kristo. Mkutu sena pacho. Mkutu sena pacho. Nisina da Yesu Kristo, wenye wana kwa chumisha watu nawe, mkisha wakana mtumina, wana kuzemuza jina nanatwe, wana kwa kuzakura nanatwe, nisina da Yesu Kristo, mjengishi, ujusu kwa nanatwe. Tuseye ya fitima za kubugwari, ama tulamaseye. Dushi nye kubutubara watu nae, kutenye tumugwari, pigila mbubu hume. Tukushine kwa wana kutikita nye tukizema masara, turashoje. Izina Yesu Kristo bisaze. Amen. Ubu mwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana no gufatanya mu kabera bwana twese mbere dushyiraho.